ugiye iburyasazi azimira nzima. Kera habayeho umukobwa bamushyingira iburyasazi. Nyirabukwe agize ngo aramuhereza isazi yatetse, nyiramama wanje aranga ngo iwabo ntibarya isazi. Bukeye nyirabukwe yenda akabya, ashyiramo isazi, arapfundikira, atereka ku iziko. Ahamagara umukazana we aramubwira ati mwana wanjye ngutwo utuboga twa sobukwe uramenye ntidushirire, ucanire neza. Nguwo n'umunyu uze gushyiramo, twe tugiye guhinga kure. Nuko nyirabukwe yegura isuka akurikira abahinzi mu murima. Wa mugeni ahera ko yegera iziko aracanira. Isazi zimaze guhwana, igihe cyo gushyiramo umunyu kigeze awushyiramo. Ageze aho yenda agati akozamo, ararigata ngo yumve ko bimeze. Akojeje ku rurimi yumva biraryoshye. Atereka akabya hasi, akomeza gukozamo agati arigata. Akabya kamaze guhora, araterura arumika ku munwa. Gwumira nubwo. Nuko yigungaho agakono kamubayeho ingunga. Igihe cy'amahindura kigeze, birashyira nyirabukwe araza. Ageze mu rugo ahamagara umukazana we ati mbe nyamwari. Undi yitabira mu gakono ngo ngwino unture. Nyirabukwe ageze aho yinjira mu nzu asanga agakono kumiye ku mukazana we. Aratangara ati byakugendekeye bite? Undi abura icyo avuga. Nyirabukwe akamukuraho, aragenda azana izindi sazi arateka, ashyiramo umunyu. Igihe cy'ikaraba kigeze, ntiyirirwa abaza umukazana, amuhereza amazi arakaraba, kuko yari azi ko yavuye ku izima. Nuko ashyiraho ngaho bararya. Ngaho umugani wakomotse ngo ugiye iburyasazi azimira mbisi.